ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe nongeye kubashimira cyane bakunzi ba birakoreka mwe mudahwema kunyereka ko mushyigikiye aho muherereye hose mwibuke ko mbashimira kubw'ibyo cyane kandi mbikuye ku mutima ndabakunda cyane imana ibahe umugisha hanyuma nibashyashya kwica nayo birakoreka ikaze cyane nanone nagira ngo mbabwire iribanga none aka kantu mugakoreshe ku iyi noheri muzagasoze ku itariki ya mbere y'ukwa mbere ni umuti nongere ngo ni umuti kandi ni umuti nakahe rero niba iyi noheri ibaye bitameze neza kuri bamwe hari ibyanze umuntu yagerageje no gukosora bikanga neza umuntu akabona nta nzira akaba atayizihije nk'uko yari yarabipanze mbese birangiye abihombeyemo kugira ngo abyungukiremo gahunda zose wapanze zigapfa nshuti yanjye nagira ngo nkubwire ngo ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima iyo umuntu agihumeka ibintu byose biba bishoboka keretse ugeze ku mwuka wa nyuma hahandi niho uvuga uti birarangiye ariko niba ugihumeka ukitambuka ukabona birakunda niyo waba urwaye ubu ngubu niyo waba urwaje niyo byaba bitameze neza kurira kurarira umuntu bugacya mu gitondo impundu zikavuga hari igihe umaranye igihe kinini uburwayi warivuje byaranze nagira ngo mbabwire iri banga muzafate amazi nta kindi kintu muvanzemo muyashyire mu gacupa gapfundikiye ntabwo ari ikintu cyasamye gapfundikiye neza ku buryo atava nimurangiza musengera aya mazi usome zaburi ya 30 muyisome muyisoze noneho y'amazi muze kurambura bibiliya cya gice mwasomye muba ariho murambika y'amazi muba ariho muryamisha rya cupa nimurangiza muyibike mushobora kujya mukenera kujya gusoma bibiliya n'ubundi mukayisoma amazi mukayashyira ku ruhande mukongera mukarambika ya bibiliya irambuye kuri cya gice mukarambikaho y'amazi buri munsi nta kibazo washaka kujya asoma bibiliya nta kibujijwe noneho ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere inshuti zanjye ayo mazi azaba amaze iminsi ingahe mubare murambwira y'amazi nimumara ku iyakura aho ngaho ku itariki ya mbere igikurikiyeho ni ukuyafata akanyobwa ariko urabanza ukayakarabaho mu maso bibaye byiza wasa n'ubumbura amaso hakajyamo utuzi duke cyane ntabwo ari ugushyira amazi mu maso ariko ukamenya ko hagiyemo utuzi muri ayo ngayo wenda n'ahandi hantu waba ushaka ubundi ya mazi ukayakaraba mu maso ukanayanywaho inshuti zanjye aya mazi ni umuti gahunda zose wari warapanze umwanzi akazitambikamo muzakoresha iyi gahunda n'ibisoza muzambwira kandi wikoresha aya mazi ariyo wizeye izere imana kwikiza hanyuma ukoreshe n'iki kimenyetso muzambwira ni ukuvuga ushaka kuyanywa ukavuga wenda utukonkwiye aya mazi uko nkarabye aya mazi uko nsomye kwa aya mazi uko nyiyuhagiye mu maso imyanda yose imve mu isura imyanda yose nashyizweho n'umwanzi masike zose zimveho hanyuma kubw'ubuntu bw'imana impinduka urazibona zigaragara mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.